Bamuzi butumwa mu baturanye no mu masoko n'ahandi. Nimurakuri biganza makiri naje zabe Yesu mu izina ryande rya Yesu. Hanyuma nayo tuganira ngo tire bivuga ngo Imana ya Israheli igaragare ko ari yo Mana, kuko ibyita Imana mu izina ryinshi ariko Uwiteka uyu munsi agaragare muri karitsiye ko ari we Mana wasenze. Kuko iyo ugenda ntibamenya ko ari usenga, ariko iyo bigaragaye baravuga ngo burya yari Imana. Navuze ngo amen. Uyu ni umugabo bita Eliya dusomye mu gitabo cy'Abami. Bibiliya ivuga ngo uyu mugabo bita Ahabu Imana yamuhaye itegeko imubwira kuyobora Abayisiraheli. Iramubwira ngo wowe Ahabu uzayobora Abayisiraheli kandi uzabageza i Kanani, ariko Imana imubwira isiyo cyangwa imuha isezerano, imubwira ko nta yindi Mana agomba gukorera. Iyo Imana yaguhamagaye ukagira izindi Mana wimika muri wowe, usenga Imana wagira ngo nihare, usenga Imana itakumva, uhamagara Imana ukajya ugira ngo yarakubwiye nigira. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ijambo rikomeye Yesu yavuze. Yaravuze ngo nkunda abankunda, aravuga ngo kandi babiriho ngo abashakana umwete bazaba. Navuze ngo amen. Imana ibwira Ahabu ngo nta yindi Mana uzagira gute uzakora. Imuha kondisema ngo nta mukobwa w'umunyamahanga atazarambagiza. Iravuga ngo no mu Bisirayeli no mu barokore hari n'abakobwa. Iravuga ngo azasenga Imana ntazayibangikanye, azajya yumva ijwi ry'Imana. Ibindi bimana bya Nyabugogo, ibindi bimana bya Kimironko, ibindi bigirwamana ntakabikorere, ntakajya mu bapfumu, ntakaguze, ntakaterekere, ntakagira ubwibone. Imuha kondisoni. Gukira ukibagirwaho Imana yagukuye. Niyo mpamvu uza ngo iyo utazi yubaza umenya niyo ujya ukumva umuntu aravuga ngo kera ngo nasengaga yitatu, ngo kera ngo narahanuraga bigasohora. Kandi Bibiliya ivuga imirimo ya nyuma nizajya mbere iki agaciro. Navuze ngo amen. Ngo murati ngo kera ngo narahanuraga bigakorika, ngo ngiye ngo bikabaho. Witubwira kera ukeneye, ntabwo dushaka kera, dukeneye nonaha. Navuze ngo amen. Amen. Imana ibwira Ahabu ngo nta yindi Mana agomba kujya gute koramo rimwe usoze ntongeye gukoramo untege amatwi. Navuze ngo amen. Amen. Nabonekera aho ngaho. Imana muyago uzaba n'amabuye bafite ngura amabuye arambirize cyangwa afatira nyitanga ahantu uzaba n'amabuye afite amabuye aguramba aguramba amabuye arengera amafaranga gana mugura amabuye ubwire ijambo ry'Imana. Isi kandi umeze hari ibintu byari kugufata burayukatiye musaba. Hanyuma Imana ibwira Ahabu ngo nta yindi Imana yo gusengwa, nta yindi Imana yo gukorerwa uretse Imana ya Israheli. Mwavuze ngo amen. Hanyuma ngo Ahabu ngo abone umukobwa mwiza. Mwibuke ko na Salomo ubwe ngo bigeze ngo Abayisraheli bavuga ngo igituma Imana ibumva yabo ngo bakiranuke cyane, ngo bateranye abakobwa beza, baravuga ngo nimutoranye abakobwa beza. Umuyisiraheli we uzajya ubona uyu mukobwa ntabwo azajya ahatanga. Buriya barokore ashobora kunesha inzara, akanesha kwiba, akanesha ubugome, ariko akenike pare yo mu majyepfo yaza igahita imukura ku Mana. Soma Bibiliya mu gitabo cy'Abami cya kabiri cyangwa se ugasoma mu gitabo cya Samweli cya mbere 10:45 usanga Dawidi yarakoreraga Imana asenga Imana mu buryo bwose bwo gusenga, ariko ngo akibana mukaburira ngo ari hejuru y'inzu ngo arangije arababwira ati nimwe mujye ku rugamba ndabasangayo, abwira Imana ngo tuzasubira ubutaha ngo barangije aryamana na mukaburira ikitwa amavuta aba yataye aho ngaho mu byaha. Imana iravuga ati sha icyo kintu ukoze ngo Imana imusabe hano bitatu iravuga ngo hitamo kuguhanisha mugiga cyangwa guteza inzara cyangwa kugabiza ababisha. Dawidi avuga ijambo rikomeye. Navuze ngo amen. Kandi mwibuke Dawidi niwe wanditse ijambo rikomeye, aravuga ngo nari umusore none ndashaje, aravuga ngo sinabona umukiranutsi arekwa cyangwa ngo urubyaro rugira gute rusabire. Yandika Zaburi ya 23 aravuga ngo aho Uwiteka, aravuga ngo niba n'ugeri wanjye, aravuga ngo sizakena anjyana iruhande rw'amazi adasuma
basubiza intege mu bugingo bwawe, baravuga ngo nyobora inzira yo gukiranuka, baravuga naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, baravuga sinzatinya ikibi cyose, baravuga ishimwe n'inkoni ye nibyo bihumuriza, bantunganiza neza mu maso y'abanza. Dawidi bakora icya Imana irababaje, aravuga ati Dawidi ibintu kose birababaje. Reka mbabwire, fata umuntu umwe mu kiganza, mubwire ngo ntumenere amavuta ntushaka gufashwa taha, nimubwire ntacyo gukora ari ibintu, uwo muri bo ni iki? Ubu ni ijambo rirabije, murumva nta mavuta afite, yavuze ngo ame! Imana ibwira Dawidi inkoni njyewe, yandika Zaburi 125, haravuga ngo abiringe Uwiteka, haravuga ngo utabashiga kujye kanyezwa, haravuga ngo uhamye iteka, haravuga ngo nkuko imisozi ibose Yerusalemu ni ku Uwiteka, agose abantu be, haravuga ngo uhereye none no kwita no menye kuba ukageza iteka ryose. Yesaya asanga mu bice 57, haravuga ngo kuko umwami Imana izantabara nicyo gituma ntamara nicyo gituma Yeah.
Yeah.
nushaka kumenya imana uya kurinze uzatega amatwi amatangazo mu gito uzumva abantu benshi bapfuyemo ariko izina ryawe nta rikirimo urumva imana itarakoze urumva imana itaraguha amafaranga turayishimye ibyo yakoze yarakoze ntacyo tuyishimye bavuze ngo amen turahamya neza ko tutibeshye kuko ukurikirana ibyiza